Ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News ndagusuje kandi kubaye ikeze muri aya makuru mbona ko ari mwanya wikubitse ko iyi ari Kigali News ukurikiye shakira urukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Inkuru nziza cyane yongeye kumvikana mu gihugu cy'u Rwanda yanesheje benshi mu Banyarwanda cyane cyane abasanzwe bakora muri gare ya Nyabugogo abahagenda ndetse n'abahakora ibikorwa byabo bya buri munsi. Mbese iyi nkuru nziza cyane yongeye gushimisha Abanyarwanda bumvikanye muri gare ya Nyabugogo yaba ari iyihe? Mbese yaba yatangajwe nande? Mbese ni iki abagiye batandukanye cyangwa se inzego z'ubuyobozi zaba zatangaje nyuma y'uko ibi neza neza byumvikanye mu Banyarwanda? Ibi ndetse n'indege bitandukanye bikaba ku byo twaguteguriye uyu munsi kumana natwe ariko bikwiye no kudutera inkunga. Ureba handitse ijambo subscribe cyangwa se abono kandi nihaza nakuzugirwa kandi ho urabomeje kuzarura natwe kandi kuzarura mbere mu bigano ndetse n'amakuru turimo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru meza cyane yongeye kumvikana mu Banyarwanda. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twa ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ukurikiye ishakiye ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Hashize imyaka isaga 26 gare ya Nyabugogo itangiye gukora, ni ukuvuga ko aribwo yatangiye gufungura. Uyafunguye mu mwaka w'igihumbi 1998. Icyo gihe iyi gare ya Nyabugogo ikaba yatangiye kuba ihuriro ry'imodoka zose ziva cyangwa zijya mu mujyi wa Kigali, ndetse nyuma yaho gato hagenda hiyongeramo iziva cyangwa izijya hanze y'u Rwanda. Gare ya Nyabugogo itangira kuba mpuzamahanga gutyo, ndetse iyi gare itangira kugenda ikoreshwa n'abantu bagiye batandukanye baba baturutse mu ntara ndetse no mu mujyi wa Kigali hamwe n'abaturutse hanze y'u Rwanda. Kuva icyo gihe kandi gare ya Nyabugogo yubakwa hakaba hashize imyaka 26, ariko nyuma baje kubona nayo ko asigaye ari ntoya kandi itakijyanye n'igihe, nibwo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwaje kwigira inama ndetse no gutangiza umushinga wo kuvugurura iyi gare. Icyo gihe bikaba byahereye mu mwaka 2017, umushinga ugenda udindira, ariko kuri ubu ngubu inkuru nziza ni uko uyu mushinga waba ugiye gutangira mu gihe cya vuba, ndetse abumvise iby'inkuru bakongera kubishima cyane nyuma y'uko habonekagamo imbogamizi zigiye zitandukanye zo kuba ari ntoya kandi abantu bagana iyi gare bariyongereye ndetse n'imodoka zaragiye ziyongera mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi nkuru nziza cyane yongeye gushimisha benshi mu Banyarwanda ikaba yatangajwe n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali, aho bwatangaje ko bwatangiye imirimo yo kwagura gare, ndetse imirimo yo kwagura gare ikaba igiye kuba yatangira umwaka 2025, bikaba bizatangira mu mwaka hagati mu mwaka utaha. Ubu akaba ari ubutumwa umujyi wa Kigali unyujije ku rukuta rwayo rwa Twitter kuri ubu ngubu rwahindutse X, aho bwagiraga buti imyiteguro yo gutangira igikorwa cyo kwagura gare ya Nyabugogo hubakwa kuri ubu ngubu ibijyanye n'igihe, ni ukuvuga ko ijyanye n'igishushanyo cy'umujyi wa Kigali igeze kure. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwagiranye ibiganiro n'abakora mu bucuruzi muri gare ya Nyabugogo, abayobozi b'amakampani atwara abantu n'ibintu n'abandi bafite ibikorwa muri uyu mushinga. Ibi byose bigeze kure kandi uyu mushinga ugiye kuba watangira mu gihe cya vuba. Umujyi wa Kigali kandi uvuze ko waganiye n'izo ngeri zitandukanye ubereka ibiteganyijwe kuba byakorwa, ndetse bungurana ibitekerezo ku cyakonyego cyangwa se ibyakurwamo. Ni nabyo umujyi wa Kigali uhereyeho utangaza yuko kuri ubu ibikorwa byo gutangira bigeze kure. Biteganyijwe ko imirimo yo kwagura iyi gare ya Nyabugogo izatangira hagati y'umwaka utaha, ni ukuvuga ko 2025 ikazarangira umwaka 2027. Iyi gare kandi ya Nyabugogo niyagurwa bizihutisha ingendo, kandi biteganyijwe ko hazashyirwamo serivisi nyinshi z'ibanze zirimo n'izitabonekaga muri iyi gare, aho uyu munsi hari serivisi zimwe na zimwe utabona muri iyi gare ya Nyabugogo. Igihe kandi iyi gare yashakaga kwagurwa mu mwaka 2017, nibwo umujyi wa Kigali nabwo wari watangaje ko uzakora n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye, gusa uwo mushinga uza kudindira. Nubwo byari byatangajwe ko uzatangira umwaka wa 2018 uza kudindira hikubitamo COVID-19, nibwo umushinga waje kuba wahagara.
Uyu mushinga kandi wagombaga gushyirwa mu bikorwa na sosiyete itwara abantu n'ibintu ya RFTC kuri miliyari isaga 45 z'amafaranga y'u Rwanda. Gusa nyuma umujyi wa Kigali waje gutangaza ko umushinga uzaterwa inkunga na banki y'Isi. Ibi mu gihe byatangazwaga benshi bagiye batandukanye bakaba bagaragaje akanyamuneza batewe n'uko iyi gare kuri ubu ngubu yabaye ntoya kubera abantu benshi n'imodoka nyinshi yaba igiye kwagurwa, aho bagaragarije akanyamuneza itangazamakuru. Amwe mu magana y'itangazamakuru kandi bakaba bagize byinshi batangaza, ubu batangazaga yuko iyi gare hamwe na hamwe usangamo harimo ibinogo, ubundi ugasanga imodoka zitisanzuye, umugenzi akaba yakwibirwa muri iyi gare kubera urujya n'uruza cyangwa se abantu benshi usanga bacicikana muri iyi gare. Ariko nanone bongera kugaragaza uruhare rw'abacuruzi, dore yuko baburaga uko bacuruza kandi abantu ari benshi, rimwe na rimwe ugasanga hari abacuruzi cyangwa se abandi bantu bakenda abagannye iyi gare kubera yuko usanga ari ufite iyo serivisi wenyine muri iyo gare, ugasanga umuturage cyangwa se umugenzi ababariyemo ku buryo bukomeye cyane. Bakaba bagaragaje ko kandi bishimiye kuba iyo gare yaba igiye kwagurwa, gusa none bongera kugira impungenge z'uko iyi gare izaba ifunzwe cyangwa se izaba ikora. Gusa ibyo byose umujyi wa Kigali kwatangaje yuko bizatekerezwaho, ariko ingendo zigakomeza gukorwa nk'uko byari bisanzwe, abantu bakomeza kubona serivisi nk'uko byari bisanzwe, ndetse ko bitazabangamira ingendo zaba izijya mu ntara, umujyi wa Kigali ndetse no hanze y'u Rwanda, nk'uko iyi gare kuri ubu ngubu yahindutse gare mpuzamahanga y'igihugu cy'u Rwanda. Iyi gare kandi niramuka yaguwe ku buryo bugezweho akazaba ari gare ya mbere mu gihugu cy'u Rwanda izaba yaguwe kandi yubatse mu buryo bugezweho, kandi akazaba ari gare nini mu gihugu cy'u Rwanda ihura mu rujya n'uruza rw'imodoka zituruka hanze y'u Rwanda ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda imbere. Ibi kandi akaba atari ubwa mbere byabitangajwe, gusa kuri ubu ngubu bitewe n'ibyo umujyi wa Kigali waba watangaje n'ibimenyetso waje gutanga, kuri ubu ngubu byaje gutanga icyizere cy'uko iyi gare yaba igiye gutangira kwagurwa. Gusa haza kugaragara impungenge zigiye zitandukanye z'uko iyi gare izengurutswe n'imihanda n'iyo mihanda izasenywa. Gusa ibyo byose umujyi wa Kigali ukaba watangaje yuko biri mu nyigo, kandi ibizakurikiraho byose bazabimenyeshwa mu minsi izaza. Umujyi wa Kigali kandi kuba batangaje yuko ibi byose bagiye kuba basohoye igishushanyo mbonera kugira ngo abagiye batandukanye babe batangira kukitegura, maze umwaka utaha iyi gare izatangire kuba yakora nk'uko byatangajwe kandi bigaruka n'umujyi wa Kigali, aho uyu mwaka utaha uzasiga imirimo yo gutangira kwagura iyi gare cyangwa se kwivugurura yaratangiye. Ndetse benshi bakaba bongeye kunezezwa n'iyi ngongeye gutangazwa n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali. Iyi nama kandi dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakibutsa ko iyi ari Kigeni News ukurikiye, shakira ukumbi ry'amakuru y'isi bikanagezweho hano mu Rwanda.